Muri iri somo tugiye kwiga average cyangwa se moyenne mu Gifaransa, mu Kinyarwanda ngira ngo nshobora kubyita igereranya. Sinzi niba nkoresheje Ikinyarwanda cya nyacyo. Average tugiye kuyigaho, ntabwo turi buyigire ndende kuko tuzagira umwanya wayo wo kuyigira ndende. Impamvu tugiye kuyiga ni uko amasomo akurikiraho tugiye kuzayikenera cyangwa se turi buyikenere. Nk'uko twabyize mu isomo ryabanje, twize uburyo bwo gufreezinga pens, urabona biri kumanuka uko bibonye, ntago bimeze neza. Twibukiranyije neza twakoreshaga alt w f f. Tuvuge ko ukeneye kumenya moyenne y'imirenge akarere kamwe ko mu Rwanda gafite. Dufite uturere 30, ese dushyize kuri moyenne akarere kamwe gafite imirenge ingahe? Turatangira na equal sign cyangwa se bihwanye, twandike average. Urabona ko ifite izindi eshatu ziri munsi, izi tuzazireba ikindi gihe. Ugakanda double click, hanyuma ugaselectiona iyi mibare yose iri hano, ugakanda kuri enter. Ni ukuvuga ngo uturere 30 two mu Rwanda ugereranyije buri karere gafite imirenge 13 n'ibi bice uri kubona hano, nubwo wumva bidasobanutse. Ni gutya average ikora. Ushobora kuzayikoresha mu bindi bigiye bitandukanye bitari urugero ntanze, ariko ni gutya.